Muti mudukurikiye kuri channel yacu Ingando Online turabasuje twizera yuko mumeze neza aho muhereye hose kandi twize yuko mwamaze gukora subscribe. Niba nawe utarayikora akanya keze ko kwikora naka ngaka kugira ngo nawe ujye mu mare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho ako kanya. Muri aka kanya tugiye kubereka uburyo ki ushobora gukora speciale irimo chapati. Tukwibutsa yuko iyo bavuze speciale baba bavuze umureti ariko urimo ikindi kintu gishobora kuba ari ifiriti, chapati cyangwa se n'amandazi kuko nayo harabi bakoresha. Rero turaje ngo tukwereke ibintu by'ingenzi tugomba kuba dufite kugira ngo dukore iyo speciale. Icya mbere tugomba kuba dufite amagi, tukagira chapati, tukagira igitunguru, ikingiki cya onyo cyangwa se nkuko benshi bakita ngo igitunguru cy'ikijumba, ukagira n'akantu uraza gukorogeramo amagi ndetse ukagira n'amavuta, hanyuma ukagira umuriro kuza gutekeraho. Nanone tukaza kuba dufite ipanu, utayifite ushobora gukoresha isafuriya. Tukwibutsa yuko mbere yuko utegura ibingibi byose, ikintu cya mbere ugomba kwitaho ni isuku yaho ugiye kubikorera. Niba wakunze aka ka design aka ngaka kuryo nateguyemo aya magi ndetse n'amasahani, ntiwibagirwe kuduha like, share ndetse ukore na subscribe kuri channel. Numara gukora subscribe uze gukanda kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo nawe ujye mu mubare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu ko tubishyizeho ako kanya. Mu gutangira tugiye kubereka uburyo ki bamena amagi. Hari abantu bamena amagi none ugasanga bamaze kuyamena, ibi ngibi biba bigeze iki ry'inyuma, iki ngiki turebe inyuma, ugasanga cyamenekeye muri wa muhondo w'igi, ukaza kumva ugiye waba uri kurya speciali yawe ugahekenyamo ukumva kakubuje apeti. Iyo umena igi uko bigenza nuko urarifata nk'uko ngiye kubereka, ukarifata ukarikubita akantu uri burimenesha ukagakubita mu rubavu, hanyuma ugasa nkaho uvuna bisanzwe. Ibi ngibi nibyo ngiye kubereka. Urarifata ukarifata utya, hanyuma ukarikubita mu rubavu, warangiza ugasa nk'ukanda gatoya ukavamo. Ntago icyo gihe ibi ngibi bigize igi by'inyuma bishobora kubasha kujya mu mureti wacu nk'imbere. Mu gihe iyo urifashe ukarikubita mu bundi buryo, icyo gihe usanga muri uyu mushongi w'igi w'imbere twagize, ugasanga ibi ngibi uri kurya wa mureti, hanyuma ukaza kumva uhekenye nk'utu tuntu, uba wumva iyo uhekenye uburyo biba bitavuga neza bikakugabanyiriza apeti. Iyo umaze kurimena gutya nta kindi ukora uretse kurivanga. Kwibutse rwose kandi yuko bitari byiza na gatoya kuba wajya ahantu tuvuge urugero nko kwa gatanu ugasanga bateguye ifunguro ryoshye cyangwa se bateguye speciale nk'iyi ngiyi, ugatangira kubaza niba buri wa gatanu bayikora ugamije kugira ngo buri wa gatanu ujye ugaruka. Ahubwo kuko ubwenge burahurwa biba ari akanya keza ko kugira ngo nawe uba wagira mu rugo ubashe kwiga kubikora, ujye ubyikorera nawe urye uryoherwe nk'uko abandi babikora. Cyane cyane yuko hari abasanga babikoze bakagira ngo wenda hari ibyuma bihambaye baba bashyizemo igi rigasohoka rimeze kuriya urya speciale imeze. Ni ibikoresho bisanzwe, umuriro, amagi ayangaya aboneka hafi ya hose ku isi, ndetse na chapati ubwe wayikorera. Hanyuma waba utazi kuyikora ushobora no kuyigura muri butike cyangwa se ahandi hantu baba bayicuruza, hanyuma nawe ukaza kuyikora.
umaze kurivanga neza ushobora gushyiramo umunyu. Rwose tukwibutse yuko ku kintu cyo guteka tuba tugomba kugirira isuku ibintu dukoresha ndetse n'ibiganza byacu, kuko tuba turi buze kubikoresha mu gufata ibintu byinshi kandi turi buze kurya. Umunyu ntabwo ushyiramo umunyu mwinshi, ahubwo ushyiramo akunyu gakeya kari mu rugero kugira ngo bitaza gusharira. Iyo umureti ugiye mu munyu mwinshi wumva usa nkaho washaririye. Uriya dushyizemo urahagije, none ukongera ukavanga kugira ngo wa munyu nawo uyivangemo neza. Nkubwiye cyo rwose, umureti iyi spesiyale ngiye gukora iraza kuba iryoshye nta kubuza. Nawe urebye ibikoresho ukuntu bisa, ukareba ndi kwikora ukuntu hasa, ukareba n'amavuta ngiye gutekesha ayo ariyo, ukanareba n'aya magi ukuntu amesi amerewe. Ngiye ndumva yatangiye kunyica bitaranashye. Noneho ndatekereza umunyu wacu tubivanzemo, igisigaye ni ugucana umuriro ku ishyiga ryacu. Tugategereza yuko ipanu yacu yumuka neza kugira ngo tuze gusukaho amavuta yumutse. Kugira ngo mwese murabizi yuko iyo ufashe amavuta ukayasuka ku gikoresho kiriho amazi mu gihe cyo guteka, yuko bishobora kuba byatuma gushya kubera ko y'amazi ashobora gutaragurika. Noneho ndatekereza yuko ipanu yacu yumutse, ahangaha twasukaho amavuta. Turagira ngo tukwibutse yuko mu gihe uri kureba video yuko nta kantu na kamwe ugomba gusimbukamo, kugira ngo wizere neza yuko uko twabikweretse nawe nubikora ariko bizagenda. Ahangaha tugiye gushyiraho amavuta kuko nicyo gikurikiraho, kugira ngo mwabonye yuko ibya mbere twabirangije. Utajyaho ntabwo ari amavuta menshi, ndagira ngo murebe amavuta dushyiraho uko angana. Ni amavuta ameze nk'aho ari ayo kubiza ipanu yacu, gusa ntabwo ari amavuta yo gushyiraho kugira ngo bimere nk'aho tugiye guteka ifiriti. Umureti usaba amavuta makeya cyane rwose. Niyo mpamvu nakomeje mbabwira yuko ntabwo ari ibintu bihenze gukora umureti. Amagi ubwayo ntabwo ahenze, kugira ngo murane yuko n'amavuta dukoresha ubwayo nayo ntabwo ari menshi ku buryo wavuga ngo aya ngaya atuma nanjye ntabasha kwitekera umureti. Ugategereza akanya gatoya amavuta agashya, ubwo namara gushya ndabereka igikurikiraho. Aha ndumva amavuta yacu ahumura nk'aho yahiye. Igikurikiraho rero ni ugushyiramo ibitunguru. Reka tubishyiremo. Hanyuma tumaze kubishyiramo, urabona ibitunguru byacu birimo birabira mu mavuta kwa tuvuta duke twashyizemo. Urebye ku ruhande nabyo bisa nk'aho bimeze nk'aho bitangiye gushya. Ubona bimeze nk'aho bitangiye gushya, ushobora kubiha dizayini ushaka. Ubwira yuko hano ntabwo ari itegeko yuko ubikata nk'uko nabikase, ngewe nuko yari dizayini nashatse gukoresha, kuko ubona yuko iyo bigenda bishya nabyo bigenda bihindura uburyo bimezemo. Noneho iyo bimaze gushya, icyo ukora ufata wa muhondo w'igi wakoroze ugasukamo, ariko usukamo kimwe cya kabiri cyawo, ntabwo usukamo cyose. Ugasukamo usa nk'uzengurutsa, ntabwo usukamo rwose kubera yuko hari uwo turi buze gukoresha duhindura. Usukamo kimwe cya kabiri, ubundi ukaba uretse kugira ngo ahangaha rwose muri kubona yuko umureti wacu nta kabuza uri buze gushya neza. Aho usukamo ugategereza kurya. Iyo ushaka gukora ibintu bikaryoha ubikora witonze. Akenshi na kenshi icyica ibintu usanga ari ukukirukasa cyangwa se kuruhukira. Noneho iyo bimaze kumera nka gutya, ubona bimeze, ubona usa nk'aho ku ruhande watangiye gushya, ngira ngo urabibona ukuntu unyeganyega. Ikintu ukora ni uko ufata ya capati yawe. Nakubwije yuko ugomba kuba wasukuye intoki zawe kubera yuko uri buze kuzikoresha ukora ku bintu uri buze kurya. Ya capati wamara kuyifata ukayirambikaho neza, kugira ngo murabona uburyo nyirambitseho. Urebeye ku ruhande wagira ngo ni capati ndimo ndakora. Hanyuma ukagenda gukoresha ifoke yawe uyitsindagiraho gake gake.
bisa nkaho yamaze gufatamo, ku buryo iyo ufashe ugahengeka ya panu yawe ubona ku ruhande bisa nkaho nta muriti urimo urashoboka ku ruhande. Icyo gihe iyo bigeze hano, icyo ukora ufata isahani nziza yindi wateguye cyangwa se muzo wahoze ukoresha ariko ifite isuku ukubikaho. Iyo umaze kubikaho ufata iyi panu yawe hano, ubundi ugafata hano, ubundi ugahindura. Nibyo tugiye gukora. Noneho iyo umaze kuwuhindura wawushyize kuri ya sahani, ufata wa muhondo w'igi ukoroze wasigajemo nawe ukawusuka ku ipanu nk'uko twasutseho uwa mbere, ugasukaho kunyanyagiza muri ubu buryo. Kuko twabwiye yuko nta kugambira ushyiraho wose, ushyiraho mukeya kubera uri buze kongera kuwukoresha ahandi. Barangiza bashobora kugira ngo uze gukwira ku ruhande hose, ukabikora muri ubu buryo. None warangiza ugafata wa wundi wamaze guhindura ukawushyiraho muri ubu buryo. Ushyiraho muri ubu buryo ubonye utajyaho neza, ushobora kuwufata ukawigiza hino, byaba biri bukunde ukawigiza hino, hanyuma nawo ugatsindagira muri ubu buryo kugira ngo hano ku ruhande ubone naho bigenda bifata. Tukwibutse niba utarakora subscribe kuri iyi channel, akanya keza ko kwikora ni akangaka kugira ngo nawe ujye mu mubare w'abantu benshi bazajya babona ibiganiro uko tubishyizeho ako kanya. Noneho ukagenda ukikora gutya witonze, ugategereza ku mureti wawe uzagushya. Ukagenda usindagira ahangaha gutya ku ruhande kugira ngo haze kubasha gufatana ku buryo utamenya ikintu kiri imbere icyo ari cyo. Umukunzi cyangwa se ukaba ufite undi muntu waba ushaka gutungura, aka ngaka rwose ni akantu ushobora kumukorera kandi koroshye cyane, ukamutungura hanyuma akajya akora agufite ku mutima. Ushobora kwegura hano ukareba mo hasi uko umeze uko ugenda ushya. Neza uko bisabwe ntabwo wawegura ngo uboneka bya bitunguru impamvu nabikase abishyiramo kuriya byawe kugira ngo ufate iyi dizayini. Niba ubikunze ntiwibagirwe kuduha subscribe yawe ndetse na like na share nayo irakenewe, ndetse na comment hasi hari igitekerezo, icyifuzo, inyunganizi, unyuze muri comment tuzagusubiza kandi vuba. Bigeze na hano nanone kugira ngo na wa twashyize hasi dutegereze yuko umaze kumera neza kwa kundi twayiguraga tureba ushobora kandi ugashyiraho isahani nanone ugahindura. Nizere rero yuko ureba iyi video utazongera kujya gukoresha special hahandi, nizere ko bayigutekeye neza ahubwo nawe ugiye kujya kubyikorera ubwawe. Ntukibutse gukora subscribe kuko ubutaha tuzakugezaho video nono ikwereka uburyo ki ukora special irimo amandazi, kuko iy'ibirayi abenshi bazi kuyikora ariko se ndazi kuri bari barimeze tekereza ngo rikoramo special ibyo barikoramo gute cyane cyo tuzakoreka ubutaha. Hano ushobora kuregura urebamo hasi
ababeshye amerwe yanyishe yanyishe rwose urebye uburyo iki special yacu ishyamo siye uraza kurota yiriye namwe bifuje kuryoherwa ngaha rero special yacu ikoze muri chapati ndetse n'amagi yahiye mbifurije kuryoherwa nkuko nanjye mbyifurije wowe ushobora kubinyifuriza ukanda kuri subscribe waneze ugakanda kuri ako kantu kinzogera hanyuma ugakora like share igitekerezo inyunganizi ukabinyuza muri comment tuzagusubiza vuba murakoze.